Mabuja rwose, muri dushe rwose. Umuntu mukuru se nawe bamujyana muri dushe ngo kumukarabya? Ni umwana, njye sinashobora kumukarabya pe. Ahubwo wenda mwareka nkabagereza amazi mugakaraba, mabuja. Ese ko numva ugize ubwoba? Humura, humura, ngira ngo ndebe uko witwaraga. Nta kibazo, kandi hano umenye ko ndi nka mushiki wawe. Ubwo se watinya kunjyana muri dushe koko? Aho nta kibazo, fata amazi unjyanire muri dushe, gira vuba nitegure, nta kibazo. Mabuja, Ubundi reka nagukinishaga. Si wumva ahubwo, mabuja, reka amazi nyabajyanireyo da, amazi nyabajyanireyo. Yihute. Ni karibu. Ah, ha! Ya. Ejya hino sha. Igikobwa. Ya. Komera, komera. Ah, umeze neza. Ah. Ya. None se, shobora gutica umugambi kabisa. Iki. Ya, bimeze bite se? Ah, umva. Nari nzi ko wambeshye rwose. Ibyo ntabwo nari mbyiteze. Nari nzi ko wabona nakerewe ugasanga umwaka. Ah, ariko se ejo niho twari turi kumwe ko bakeye? Haguruka gato ndebe, haguruka gato ndebe, buriya akazi kanjye hari byinshi gasaba. Igeramo hariya. Ah, yego sha, hindukira, ujya guhindukira uri hariya. Ah, oya, abantu abakozi rwose ba, ariko ntacyo bitwaye. Ubu rero reka nkubwire, reba akazi kose mba mfite hano. Ibintu mwabikoraga muri mwe. Iki ibi ni ibyo ubonye, sinzi ko nabigabanyijemo kubera ndi umwe, abantu ubwinshi bw'abantu nari mfite ikibazo ko bazanyiba. Bose noneho naje kugufasha utungiye. Ibyo nta kibazo rwose, ariko na buriya ariko ntabwo uri buhite gukora akazi nyine, nawe urabyumva, ngomba kubanza kukwinjiza mu kazi nkakwereka ukuntu Nese ukuntu isabune ibintu bimeze. Ah, ibyo ntacyo bitwaye, ariko se we wajya ureka ubu ngubu kuva iyi saha ucyumva ko uri uwanjye nyine, nako uri umukozi wanjye nyine. Nese ibikoresho nzakoresha. Ibikoresho uzabikoresha, ibyo ntabwo ari cyo kibazo. Icya mbere ugomba kumenya hano, ahangaha akazi ni akanjye, sibyo? Nako ni akacu, kuko ubu ngubu ibi byose turaba tubiteraniye, kuko ubu se nturaba ufite uruhare. Ikintu ugomba gukora ni kimwe: ugomba kujya umfata nk'umuntu wa bosi wawe nyine. Bosi nyine, ndabyumva. Hey, Bosi. Urumva? Kazi n'ahanze. Ya, aha, bimeze neza cyane. N'ahandi nyine, n'ahandi buriya hari igihe rimwe na rimwe njye sinanataha kubera akazi kenshi, tuniberamo hariya. Hano hano. Ibyo ntabwo wambwiye ko mu rugo ari kure se? Wenda nko mu minsi, mu gihe tutarabona ahantu ugomba kuzajya ukora utaha, uzajya ubamo na hariya, nta Oya, kibazo. Nta kibazo, na famille, hari famille mfite hano hafi. Ntacyo nyine, ariko none se uragenda amajoro ntuhamenyereye? Turafata iminsi nk'ingahe mbe nkumenyereza hano, eh? Wenda Kuko njyewe hari gahunda mfite mino minsi, ndashaka kuba ngiyemo hanze gakeya kurangura. Ndagira ngo uzagume hano ujye wita ku bintu nyine. Hasi nk'ubu mwaje umuntu ndahari, byangombwa ngo baguhamagare, ariko hariya harimo icyumba, nta kibazo, waba uryamye ntari. Ni mudahari ariko muhari. Si ngubu mwinshi nyine, ugomba kuzagirwa nyine ukajya kunshimira nyine. Nagushimira gute kuko nakurusha amafaranga? Ndashaka kuzagusohokana, sibyo? Tugende dushake ahantu ujyane muri lodge, tumaremo iminsi nk'ibiri. Lodge. Bose umukobwa wa gatatu turamuzi. Ariko sha, Oscar, mwe naca imitwe, mwamubuze gute? Bigoye ute sha? Muramutse mumubuze nimwe nakata imitwe, muranyumva? Mukanya mubone hano. Bose biragoye. Nta bindi bisobanuro mvuze ngo iki, muhite mugenda mumve mu maso ndetse. Sheya. Yes, boss. GSP. Ndakoma, boss. Urumva ko boss ashobora no kuduca imitwe, akazi ni uku kameze. Ugiye kugenda ushakiye buri hamwe uriya mukobwa, urumukurikira, umuneka buri kimwe. Izi ni akazi ugiye kunkorera. Yego, boss. Ugiye kunzanira, ugiye kujya ushaka amafoto y'uriya mukobwa. Ndakumva. Ni uko akazi kameze. Yes. Sawa. Sawa. Tayari? Tayari. Tayari. Uransaza burya nuko mbura uko ngira. Uvangu cyane kabisa. Kabisa. Nari ngukumbuye byatanje wallahi. Warangumbuye? Byatari. Cyane. Mu gitondo wampamagaye ngo uranshaka ngo duhure. Iwawe mpita numva nanjye urukumbuzi rwari rumeze nabi. Nyine nanjye nari ngukumbuye, nagushakaga cyane. Byaba byiza cyane kabisa. None se? Aho utanansuhuje koko. Inzu nanyambi. Reba isha kumva nyine nanjye nawe kumva ko nari ngukumbuye byatari. Cyane, nanjye nari ngukumbuye. Ubwira akantu. Cyambwira, nta kibazo. Urankunda? Umva, love you. Wibuke cya gihe ubwo mperuka kuza nyine twakoze sex? Umva, byatanje, urabona biryoshye byatari. Byari byiza. Byatari pe. Kora uzi kuri biryoha. Arabikunze, wowe wakongera? Mfasha ahubwo. Twe nyine banza wampfunyira akantu nkubwire. Nyine chéri, nshaka kukubwira. Nta kibazo, mbwira wallahi. Urabyemera? Polisi uzi ko ngukunda cyane, nta kintu nakwima wallahi. Nyine. Chéri, nta kibazo, mbwira wallahi. Nyine nshaka kukubwira ko ndatwite. Uratwite? Yego sha.